Magumuno, abamo byinshi by'amayobera, dororavu kukarerwa, ukakura, ukamenya ubwenge. Ubuzima bw'umuntu, abamo byinshi by'umunezero, guhura n'urukundo, ugakunda, ugakundwa, no kurushinga. Amahirwa sendereje imigisha ni urusaro rimbuto akazire bakiboni ifoto yahirwa kazirerana n'umukunzi we. Bavuga Imana uko bayisoma mu bitabo cyangwa bagashushanya izabo bavuga kururimi gusa. Abavuga Satani bayitirira badasa nabo, inyungu zinyuranye ni ngombwa havuka intambara ikaze. Amahirwa sendereje imigisha aratunga kadamarara akumva ko arusha abandi gukora cyangwa se no gusenga nyamara byahebyo kajya. Bw'umuntu habamo ibyago n'imibabaro n'ubuhemu bukabije mu mico no mu mibanire. Ubuzima bw'umuntu habamo byinshi bitabarika, nta munsi usa n'uwundi, izuba buri munsi rirasaririshya. Kambere muntu kuki utuburabuza, kuki kiza gitsindwa ikibi kikambuza amahoro, subundi cyaha niki kukuri kudasobanutse. Tudategeka Imana na Satani ibyago cyangwa amahirwe. Ubuzima n'imvange ibyiza n'ibibi bigendana, kwishima no kurira bihora bisimburana. Wibabara utinde mu mubabaro, hari kiruta ibindi menya ko niyo bavuga ijuru
baba barota ubuzima kubera ko nta kiburuta.